Haleluya, Yesu nashimwe. Tunejejwe n'Imana idushoboje kuvuga ijambo ry'Imana, idushoboje kuba turi aha ngaha. Izina ryayo nirihabwe icyubahiro. Aho tuje kuvuga ijambo ry'Imana, ko hari ibyiringiro ijambo ry'Imana ritanga, ijambo ry'Imana rirema, umuntu akongera akagira ibyiringiro, umuntu akongera kubaho, umuntu akongera gukomera mu izina rya Yesu Kristo. Nge rero nitwa Ngirabakunzi Fideli, ndi umukozi w'Imana. Imana iduhana umugisha, Imana itugirire neza, kandi izina ryayo rihabwe icyubahiro. Hari ibyiringiro nshuti yanjye, hari ibyiringiro ko Imana yakugirira neza, Imana yakuzamura, ikagukorera igitangaza, izina ryayo rigahabwa icyubahiro. Reka rero tudatinze dusenge Imana kugira ngo dukomeze ibiganiro byacu mu izina rya Yesu. Mana, turagushimiye, uri Imana ikomeye, uri Imana ikiranuka, uri Imana ivuga bikaba, wategeka bigakomera. Muri iki gitondo duhamagaye ubwami bwawe buze, Imana Data n'Umwana n'Umwuka Wera, bimenyekane ko ari we Imana. Reka iri jambo ryawe ryera imbuto kandi nyinshi, reka ryinjire mu mitima yacu rigwiriye, kandi ribature abari bari mu bubata bwa Satani, abari bari mu byaha. Iri jambo ribabature mu izina rya Yesu, abari barwaye ribakize, abari baboshye ribabohore mu izina rya Yesu Kristo. Tubisabye twizeye, amen. Imana ihabwe icyubahiro. Tugiye gusoma igitabo cya Yobu, ibice ni 14, turasoma duhereye ku murongo wa 7. Umurongo wa 7 aravuze ngo: erega hariho ibyiringiro yuko igiti iyo gitemwe cyongera gushibuka, kandi kikajya kigira amashami y'ibitontome, nubwo umuzi wacyo usazira mu butaka, n'igishyitsi cyacyo kigahera mu mukungugu, iyo cyumvise amazi cyongera gushibuka, kigatoha nk'igiti kikiri gitoya. Amen. Imana ihabwe icyubahiro, izina ryayo rishyirwe hejuru. Aya ni amagambo y'Imana. Yobu murabizi intambara Yobu yahuye nazo, murabizi ibigeragezo yahuye nabyo. Yobu yatangiye ari umutunzi, afite ibintu byinshi, afite abana b'abakobwa, afite abana b'abahungu, afite inka nyinshi, afite ingamiya, afite intama, afite abagaragu, afite abaja benshi. Ariko ngo ibyo ngibyo akabyongeraho kubaha Imana, akabyongeraho kubaha Imana, agakiranuka, akumvira Imana mu byo yakoraga byose, akubaha Imana mu izina rya Yesu Kristo. Ngo Imana ikarushaho kugenda imuzamura, imugirira neza, ikarushaho kugenda imuhereza umugisha. Buriya Imana ikunda abantu bayubaha, Imana ikunda abantu bayumvira, Imana ikunda abantu bakiranuka. Haleluya. Ngo nuko Imana ikarushaho kugenda imuzamura, imugirira neza. Ngo abana be ngo bajyaga bakora iminsi mikuru, ngo bakora iminsi mikuru, ngo Yobu ngo akagira igishyika cyinshi, ngo akajya gutamba ibitambo, agatambira abana be, avuga ngo ahari baba bakosheje, baba bacumuye, baba banyuranyije n'itegeko ry'Imana, bakaba batayubashye. Ngo yatamba igitambo, Imana ikavugana nawe ikamubwira ngo bakiranutse, nta kibi bakoze, nta kosa bigeze bakora. Ngo Yobu bigatuma umutima wiwe ahora awuhanze kuwiteka, agahora ahinda umushyitsi, agahora yumvira Imana mu buzima bwe bwose. Haleluya. Ngo igihe kimwe kiza kugera rero, ngo Satani aza kuzerera mu isi, arazerera, arayizerera, arayitambagira, arazerera, ngo agera ahantu Yobu yari atuye. Ngo ubwo Imana nayo yari ihageze, yari ije kureba imirimo ya Yobu. Haleluya. Ngo Imana ibwira Satani, iramubwira ngo yewe Satani we, uramara iki ahangaha? Satani aravuga ngo naje kuzerera mu isi. Satani arazerera, ngo naje kuzerera mu isi. Imana iramubwira ngo wabonye umugaragu wanjye Yobu, wamubonye uburyo akiranuka, uburyo anyumvira, uburyo anyubaha. Satani aramubwira ntiyabuzwa n'iki se kukumvira, yabuzwa n'iki kugukiranukira, yabuzwa n'iki kukubaha. Satani atangira kuzana impamvu nyinshi, atangira kuzana impamvu z'urucantege. Aravuga ngo icya mbere wamuhaye abana, icya kabiri umuha ubutunzi bwinshi, icya kabiri umuha abahungu, ikindi umuha abagaragu, umuha abaja, nta mpamvu n'imwe yatuma atakubaha. Satani aramubwira ngo ibyo nibyo bituma kubaha, nta kindi cyatuma kubaha usibye ibyo ngibyo. Imana aramubwira ngo uribeshye Satani, uribeshye, ibyo utekereza sibyo, ibyo uvuze ntabwo ari byo. Ngewe ndeba mu mutima. Haleluya. Ngewe ndeba mu mutima, nkareba umutima w'umuntu, nkareba ibiwurimo, nkareba ibiwuzuye. Imana iramubwira ngo ngewe ndabizi neza ko ankiranukira, ndamuzi kuko mureba mu mutima, ariko wowe ntabwo ureba mu mutima. Satani aramubwira ngo wamungabije gato se, ukareba uburyo ibyo umuziho atari ko bimeze. Imana iramubwira ngo umva rero Satani, Yobu ndamuguhaye, genda umugerageze, ariko ikintu nkwimye ni ubugingo. Nshuti yanjye, Imana ikunda ubugingo bw'umuntu ukiranuka, bw'umuntu yubaha. Iramubwira ngo genda umugerageze, genda ukora ibyo ushaka. Ndabizi ko Yobu akiranuka, ndabizi ko Yobu ari umugaragu wanjye, ndabizi ko Yobu. Haleluya. Nshuti yanjye, Imana irakuzi neza, Imana irakuzi, Imana izi amarira yawe, Imana izi intambara urwana nazo, Imana izi agahinda kawe, Imana izi umubabaro wawe, ibyo ucamo byose Imana irabizi. Haleluya. Uyu munsi narinje kukubwira ngo Imana irakuzi, Imana izi intambara urwana nazo, Imana izi ibibazo uhura nabyo, Imana izi n'iki izakora kugira ngo izo ntambara zishire, ibyo bibazo birangire. Nagira ngo nkurememo ibyiringiro. Izo ntambara ubona wabuze uko wabigenza ngo uzisohokemo, Imana iraje ku buzima bwawe, Imana ije kuzirwana, Imana ije kuzikemura. Haleluya. Ongera ugire ibyiringiro mu buzima bwawe, ongera ugire ibyiringiro, ongera wizere Imana, ongera wubahe Imana, ongera ukiranukire Imana. Hari aho wari ugeze ubona biranze, ubona bibaye urugamba rubaye rurerure, ubona ko umunsi ushira ukunduza, ubona intambara niko zisukiranya, ubona niko ziba nyinshi, ubona ibigeragezo niko biza, wajya mu kazi wagatangira, wakamaramo igihe gitoya kakaba karahagaze, abakwanga mu kazi bakaba benshi, intambara zikiyongeranya. Ariko nagira ngo nkubwire ngo uyu munsi wa none ongera ugire ibyiringiro, ongera wizere Imana, ongera wubahe Imana, ongera ugarure umutima wawe Imana. Haleluya. Imana hari uko yabigenza, hari icyo yakora, kandi ibikora kugira ngo izina ryayo rihabwe icyubahiro. Amen. Mvugira ngo amen. Ongera wizere Imana, ongera wubahe Uwiteka, ongera ugarure umutima wawe, ongera ugarure ibyiringiro byawe. Imana ifite imbaraga zihagije zo kukugirira neza. Ngo nuko Yobu arushaho kurwana intambara nyinshi. Satani yaramuteje intambara, yaramuteje ibigeragezo, ariko ngo Yobu umutima wiwe ntiwava ku Uwiteka. Hari aho Yobu yageze aravuga ngo ngewe nubwo ndi kubabara, nubwo ndi guhura n'intambara, nubwo meze gutya, nubwo bimpagurukiye, nubwo ntawe nabibwira, nubwo ntawe natakira, avuga ijambo ryiza aravuga ngo erega hariho ibyiringiro. Haleluya! Nshuti yanjye, muri iki gitondo hari ibyiringiro by'uko Imana yakugirira neza, by'uko Imana yakugarukaho, by'uko Imana yakwibuka ikakugirira neza. Haleluya! Aravuga ngo erega hariho ibyiringiro, ngo yuko igiti iyo gitemwe, haleluya, ngo iyo cyumvise amazi ngo kirongera kigashibuka, ngo kikagira ibitonome, ngo Imana ishimwe, kikongera kikishima, kikongera kikagira amashami, kikongera kigatoha. Imana ishimwe, hariho ibyiringiro nshuti yanjye. Umva mama, hariho ibyiringiro. Wabuze urubyaro, ariko hariho ibyiringiro. Nje kugukomeza, hariho ibyiringiro. Imana itanga urubyaro, Imana igira neza, Imana iratabara, Imana irarengera. Haleluya! Hariho ibyiringiro. Witakaza ibyiringiro, wiva ku Uwiteka, wireka Imana. Hari ibyiringiro. Imana izaguha urubyaro, Imana izaguha abahungu n'abakobwa, Imana izakugirira neza. Haleluya! Hari abavuga ngo maze imyaka 3, hari abavuga ngo maze 2, hari abavuga ngo igihe gishize ni kinini. Nta gihe kinini kibaho ku Mana. Wowe gira ibyiringiro, ukomere. Imana ishimwe. Yobu avuga ijambo rikomeye aravuga ngo hariho ibyiringiro, nubwo Satani akomeje kunyeganyeza, nubwo Satani akomeje kundwanya, nubwo Satani amagurukiye, ariko hariho ibyiringiro ku Uwiteka ko azangirira neza. Hariho ibyiringiro ku Uwiteka nubwo anteje ibi, nubwo ibi bimpagurukiye, ariko hariho ibyiringiro. Narinje kugukomeza wa mumama we, witakaza ibyiringiro sha. Hariho Imana, hari Imana igira neza, hari Imana ikiranuka, hari Imana, Imana irahari, Imana irahari. Reba Imana, reba Imana, reba intambara yakurwaniriye, urebe ibibazo wanyuzemo, urebe amakuba wanyuzemo, urebe intambara wanesheje, urebe cya gihe uko byari bimeze, urebe uko byagenze, reba uburyo Imana yagaragaye ukayibona. Uyu munsi hariho ibyiringiro. Zo ntambara uhura nazo ntiziguca intege, ibyo bibazo ureba ntibiguca intege. Komeza urugendo rwo gukizwa, komeza urugendo rwo gukiranuka. Imana ifite imbaraga nyinshi zo kukurengera, zo kugutabara. Hariho ibyiringiro nshuti mwene data, hariho ibyiringiro. Hari urareba urugo ukabona rugiye gusenyuka, kareba ukabona n'ibibazo, kareba ukabona hagati yawe n'umufasha wawe nta bwumvikane, hahora ari intonganya, hahora ari ibibazo, nta guhuza, nta mahoro ahari. Mbese urareba ukabona ibibazo ni ibibazo, ukabona byacitse. Nagira ngo nkubwire ngo ibyo ngibyo ureba, ongera wizere Imana, ongera ugire ibyiringiro, upfukame usenge, ubwire Imana irabizi, irabireba, ifite imbaraga zo kukugirira neza. Kandi ibyo ngibyo ureba Imana irabirangije mu izina rya Yesu. Imana irabirangije, Imana irabirangije, irabirangije mu izina rya Yesu. Imana irabirangije. Gira ibyiringiro, gira kwizera, hanga amaso yawe ku Uwiteka. Ngo Yobu ahanga amaso ku Uwiteka. Haleluya! Aravuga ngo nubwo ibi byananyica, nubwo byanyica ngapfa nkavaho, aravuga ngo nubwo napfa, haleluya, aravuga ngo nzapfa nkiyiringiye, nzapfa nkiyizeye, nzapfa ngihanze amaso ku Uwiteka. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya! Dawidi we ngo abonye imirimo y'Imana, aravuga ngo ubwo bari bageze, Abisirayeli bari bageze mu gikombe cyitwa Baka, ngo bahageze basanga hari ibibazo, basanga hari ibibazo bikomeye. Oh, haleluya. Ngo barahagarara batakambira Uwiteka, baravanga Uwiteka we, ko duhuye n'ibibazo, ko duhuye n'intambara, ko bibaye bitya, Uwiteka we turabigenza gute? Imana ishimwe. Ngo muri ako kanya ngo Imana ihita igwisha imvura. Ngo bari bari mu ishyamba, ngo bari mu gikombe cyitwa Baka, ngo babona igicu kirahindutse, ngo babona imvura iraguye, barabanga haleluya. Ngo babona Imana uwo munsi wa none. Ngo mu nzira bari baratambitsemo intumbi z'imbwa, ngo kandi cyari ikizira yuko Umwisirayeli abona intumbi. Ngo Abameleki bari barafashe intumbi z'imbwa ngo bazirambika mu nzira aho bajyaga banyura. Bari bazi amakuru yabo, bari bazi amakuru yabo yuko nta Mwisirayeli ujya ureba intumbi. Ngo nuko barazifata ngo bazishyira mu nzira, baravuga ngo Abisirayeli nibazibona ntabwo bari bucanga, ntabwo bari buhanyure, kandi nta yindi nzira yari ihari yagombaga kubageza aho bagombaga kujya i Siyoni. Uko niko Satani ajya atambika ibibazo mu nzira unyuramo, agatambika ibibazo aho unyuze hose, ugasanga ibibazo aho wateganyaga ko umugisha w'Imana waturuka, ugasanga harimo ibibazo, ugasanga harimo intambara, waradepoje, ariko Satani ashyiramo inzitizi, biranga. Tegereza ko baguhamagara, biranga. We wagerageje gushakisha, biranga. Unyura mu nzira zishoboka zose, biranga. Ndetse ushyiramo n'amafaranga yawe, biranga. Ariko nagira ngo nkubwire ngo muri iki gitondo, haleluya, uyu munsi wa none, gira kwizera, gira ibyiringiro. Imana ifite imbaraga zo kunyeganyeza ibyo bintu, zo kunyeganyeza ibyo ngibyo ubona byitambitse mu nzira zawe zose, bigakurwaho mu izina rya Yesu Kristo. Ngo nuko babona Imana igwishije imvura, ngo imvura iragwa nyinshi, ngo y'umuhindo, ngo ikukumura za ntumbi zose izivanaho, zikurwaho, ngo n'ubutaka amazi arabutwara, ngo intumbi zishiraho, n'ibimenyetso byazo bishiraho. Ngo nuko Abisirayeli bakomeza urugendo. Nshuti yanjye, nagira ngo nkubwire ngo hari ibyiringiro, hari ibyiringiro ku bantu b'Imana, hari ibyiringiro ku bantu basenga, hari ibyiringiro ku bantu bayubaha. Haleluya. Hari ibyiringiro ku bayubaha, hari ibyiringiro wa mubyeyi we, hari ibyiringiro wa musore we, hari ibyiringiro washatse akazi byaranze, ariko uyu munsi hari ibyiringiro. Gira ibyiringiro, Imana ifite imbaraga zo kukugirira neza. Hari ibyiringiro wa mukobwa we, urareba ukavuga ngo ko ngize imyaka 30, ahari bizagenda bite, ndashaje, birarangiye, nta mugabo nzabona. Iki gitondo hari Imana yakugirira neza. The Bean Star tara wiri fodra hadibinifo, hari ibyiringiro tara wiri dry, hari ibyiringiro nesanse, hari ibyiringiro, hari ibyiringiro ku Mana. Gira ibyiringiro, Imana ifite imbaraga, Imana ifite ubutwari, Imana ifite inzira yanyuramo ikakugirira neza. Raroka bango napfushije ubukwe bwa mbere, none ibyiringiro byararangiye, nta wundi nabona. Imana ifite imbaraga zo kukugirira neza. Imana ifite imbaraga. Haleluya. Urareba ukavuga none se ko byagenze gutya bikagendana gutya, ahari ese Imana iracyanzi? Imana irakuzi, Imana irakuzi, kuzi neza, izi byizakora ku buzima bwawe. Gira ibyiringiro, ongera wizere Imana. Haleluya. Nshuti yanjye, Imana irakora, Imana ihindura amateka, Imana ihindura ubuzima, Imana izakugirira neza. Imana izakugirira neza. Rwa mbere rwarasenyutse, uravango noneho ibyiringiro birarangiye. Hari Imana yubaka ingo tarawirifo, hari Imana yubaka ingo. Nshuti yanjye, Imana ifite umugambi wo kukubakira urugo rugakomera, ukabyara abana, ukabyara abahungu n'abakobwa, nawe ukagira ishema ry'uko wabyaye, nawe ukagira urugo ruzima. Haleluya. Gira ibyiringiro, gira ibyiringiro, Imana ifite imbaraga nyinshi. Dawidi yarabivuze, aravuga ngo hahirwa abantu bafite Bafite inzira z'igisiyoni mu mitima yabo. Uyu munsi wubaha Uwiteka. Uyu munsi ubwire Imana, uyibwire ngo nemeye guca bugufi, nemeye kukumvira, nemeye kukubaha. Nayo yiteguye kukugirira neza. Haleluya. Yiteguye kukurengera, yiteguye kugutabara. Nta hantu kure cyane habaho Imana itakura umuntu, nta n'ahantu kure habaho Imana itageza umuntu. Imana yiteguye kukugirira neza. Uyumvire, uyubahe, uyihereze umutima wawe, uyibwire ngo ndaje nanone. Haleluya. Mana igira neza shuti yanjye, Mana igira neza. Mana igifata umuntu ikamukura mu busabusa, kamukura mu buzima budafatika, kamukura mu buzima bw'igisuzuguriro, kamukura mu buzima bw'amarira, kamugirira neza, ikamunezeza. Mana yiteguye kugukiza uwo mubabaro. Satani yaguteje umubabaro, guteza ibibazo, guteza ubukene, guteza igisuzuguriro, yaguteje inyatsi. Ugerageza gufata amafaranga, waba utaramara n'isaha amafaranga ntumenye ahanyuze, wakora akazi wakamaramo igihe gitoya kakaba karahagaze, waracuruje byaranze, waragerageje inzira zose waragerageje, Satani yarazifunze. Ariko uyu munsi umva itangazo, Mana imanuwe no kukugirira neza, Imana imanuwe no kugutabara, Imana imanuwe no kukurengera. Haleluya. Izo nzira zari zarafunzwe Imana irazifunguye mu izina rya Yesu. Ibyo wabonaga byaranze, Imana hari ikikoze mu izina rya Yesu. Wabuze urubyaro, Imana itanga urubyaro. Haleluya. Maze umwaka wa mbere, umaze ibiri, umaze iyo umaze ntabwo nyizi, ariko uyu munsi wa none niwizera iri jambo rirakubohora. Akira urubyaro mu izina rya Yesu, akira ineza y'Imana mu izina rya Yesu, akira kurengerwa n'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Tara beautiful tadevaya, akira kurengerwa n'Imana, akira kubohorwa n'Imana. Bo badayimoni bari barakuboshye, baraboshye urubyaro rwawe, ndabacagaguye mu izina rya Yesu. Imana hari igitangaza iremye ku buzima bwawe. Mana turagushimiye, uri Imana nziza, uri Imana ikiranuka, uri Imana ishobora byose, uri Imana ivuga bikaba, wategeka bigakomera. Buri muntu wese waruteze amatwi iri jambo ryawe tumusabiye umugisha. Reka rimubohorere ibyo Satani yari yaraboshye. Reka abari barabuze urubyaro iri jambo ribahereze urubyaro, babyare, bagira abana, abahungu n'abakobwa, bakureye igisuzuguriro kubw'ijambo ryawe. Bari barabuze akazi, iri jambo ribaha akazi mu izina rya Yesu. Ingo zari zisenyutse, barebaga bakabona ziri kumanegeka, iri jambo niryubaka ingo, zongere zubakike zikomere mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze, urakarama rero kurengeye abantu bawe bari barwaye. Uyu muntu wari urwaye, uyu muntu wari urwaye, wari ubuze ibyiringiro, yabonaga igisigaye ari ugupfa, ndasenze iri jambo rimukure ku gisasiro, yakira ubuzima, akirabe muzima mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze kuri Imana ibikoze, tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Imana ibahe umugisha. Yaningira abakunzi Fideli, umukozi w'Imana ubakunda cyane. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu Kristo, amen.